Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wa uyu munsi turahagarara muri Zaburi ya 31 umurongo wa 22. Ijambo ry'Imana ivuga ngo Uwiteka ahimbazwe kuko yanyerekeye imbabazi ze zitangaza mu mudugudu ufite igihome gikomeye. Amen. Wa munsi uri munsi udasanzwe, imbabazi z'Imana zinjeho. Uyu munsi ni umunsi uje uretse imbabazi z'Imana ku buzima bwanjye. Wa munsi imbabazi z'Uwiteka zisenya ibihome yashyizwemo na Satani mu izina rya Yesu. Wa munsi we, uyu ni umunsi udasanzwe, uri munsi imbabazi z'Uwiteka zinkuye mu bihome abademoni bari baramfungiraniyemo. Uyu ni umunsi imbabazi z'Uwiteka zinkura mu bihome narafungiraniyemo n'abarozi. Uyu ni umunsi udasanzwe. Zaburi ya 31:22. Haleluya. Wa munsi we, uri munsi imbabazi z'Imana, imbabazi z'Uwiteka zivuye mu bihome bikomeye, ibihome by'ubukene, ibihome by'ubutindi, ibihome byo gusaba abantu, ibihome byo kunyagwa. Wa munsi we, uri munsi imbabazi z'Uwiteka zibaye nyinshi ku buzima bwanjye, zirangura mu bihome nafungiraniwemo. Wa munsi we, isaha ku yindi mu masaha yawe imbabazi z'Imana zivuye mu bihome shyirwamo n'abadayimoni, zivuye mu bihome nashyirwagamo n'abarozi. Imbabazi z'Imana zivuye mu bihome uyu munsi, ibihome nashyirwagamo. Haleluya. Nakavukire mbi. Wa munsi we, uri munsi udasanzwe, aho imbabazi z'Imana zivuye mu bihome bikomeye, ibihome byo kwangwa, ibihome byo gutabwa, ibihome aho nari mfungiraniwe nkananirwa kwaguka. Wa munsi we, mu munsi w'Uwiteka arwanya intambara mu mbabazi ze nyinshi, ankuye mu bihome aho nari naribagiraniye, ankuye mu bihome aho nari naranyagiwe, ankuye mu bihome aho nari naratakaye. Imbabazi z'Imana zinkuye mu bihome, ibihome rero yashyizwemo n'isi y'umwijima. Uyu ni umunsi w'umudendezo, aho imbabazi z'Imana zincuwe zikankura mu bihome byubatswe n'umwanzi ku buzima bwanjye, mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen.